Muraho, nongeye kubakira kuri Teka Neza TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gutegura umureti urimo sosiso, igitunguru ndetse na poivron. Ku bahageze bwa mbere rero, karibu. Ku bantu bahasanzwe namwe, ndizera ibiganiro tubagezaho bibafasha. Umureti rero tugiye gutegura, turifashisha igitunguru nk'uko twari tubivuze, turifashisha poivron ndetse na sosiso. Turaza rero gukenera n'amagi birumvikana, ndakoresha amagi 5. Ku muntu wabona black pepper byaba byiza, ariko utayifite nta kibazo, waza gushyiramo umunyu bisanzwe, uko imera nk'iyo ishyizemo akantu k'agasenda bigatuma umureti uryoha kurushaho. Rero tugiye gutegura ibyo tuza kwifashisha ni igitunguru, ni ukugikata, ushobora kugikata mu buryo ushaka, ngewe nkunda udukase duto cyane, niyo mpamvu nagiye ndukata nkabisubiramo inshuro nyinshi. Nindangiza kubikata, ndaza gukata na poivron ndetse nze no gutegura sosiso kuko aribyo bintu tuza kwifashisha. Sosiso rero turaza kubanza gukuraho nyine, haba hari akantu kameze nk'agashashi inyuma, turaza kubanza tugakureho, ubundi tuyikatemo utumoso dutoya cyane tujya kungana. Nyuma yaho rero turaza gutegura ya magi yacu uko ari 5, ni ukuyakuraho tukayakubita ku buryo aza kunoga neza. Nyuma yo kunoga rero turaza gushiramo kaka black pepper kacu, urumva gukora umwanya w'umunyu, ndashyiramo gakeya, ariko udafite nyine black pepper wakoresha umunyu, ariko black pepper urumva yongeramo akantu k'umunyu ndetse n'agasenda gakeya. Nyuma rero turaza gutegura ipanu yacu, ntabwo dukoresha amavuta menshi, turashyiraho utuvuta duke cyane kugira ngo murabibona, duhite kunyuzamo ibitunguru byacu. Nanone ntabwo nkunda ibitunguru bibisi bibisi cyangwa se poivron, ndabicisha ku ipanu bimere nk'ibigiye gushyaho gakeya, ubundi mbivanemo nze kubivanga na ya magi twakubise kugira ngo bize kwivanga neza nanone, kuko iyo ufashe nanone nka gutya ibitunguru ukabirekeraho ugasukaho ya magi yacu twakubise, hari igihe ibitunguru bigenda bikajya iruhande rumwe ntibyivange neza. Binyuzaho rero gutya umwanya mutoya, ubundi nkaza kubikuramo, nkaza kubivanga na ya magi nari nakubise kugira ngo byivange neza, ubundi nkaza kubishyirira ku ipanu icyarimwe. Aha urabona rero ko bimaze guhinduka, ntabwo bikiri bibisi cyane bimwe bipika ko ari bibisi, nanone ntabwo bihiye cyane. Turahita tubifata rero tuze kubivanga na ya magi yacu twari twakubise gutya, urabona ko biza kuba byivanze neza, ntabwo igitunguru cyangwa se poivron byajya iruhande rumwe ngo ubone hari aho bitari. Nyuma yaho rero ndaza gufata ya panu nze gushyiraho za sosiso, ndagenda nzipangaho hose bitewe n'ukuntu izo mfite zingana. Nyuma yaho rero nze kuza gufata ya mvange yanjye nakoze ku ruhande, nze kuza kuyisukaho, ubundi dutegereze bishye. Aha rero urabona ukuntu usa neza nyuma yo gushyiraho ya masosiso yacu no kuza gusukamo ya magi twakubise, tukaza kuvangamo na bya bitunguru, urabona ko bisa neza cyane. Ahangaha umureti wacu urabonetse, igisigaye ni ukuwutegura. Ahangaha rero uri kuri plateau tuza kuwutwaraho cyangwa se assiette. Urabona ko umeze neza, urasa neza, uraryoshye cyane. Ndizera iyi video yabafashije. Please, ku bantu bashyashya batarakora subscribe, mukore subscribe, ubundi tugende twiga ibintu bitandukanye byagenda bidufasha mu buzima bwa buri munsi. Mwakoze rero gukurikirana ino video, ndizera yabasigiye isomo. Murakoze cyane.